Alo, ni diregiteri, nitwa Muzehe Yakurinze, ntabwo uri kumenya. Oya, ni agakobwa kanje kitwa Dorosera. Ejo nagiye kubona mbona kazanye amanota ngo ku gipapuro hariho urw'icumi ku 10, karambwira ngo katsinze. Nahise nishima, ndavuga nti umwana wanjye Dorosera yahise atsinda. Nari mfite ubwonko ngo ngiye gutanga za minerval, ngo nubwo ubwo yatsinze rero ndavuga nti ubwo ngiye guhita umuha diporome, ubwo ntabwo zirikoresha mu bya bishuri byo hejuru byo hejuru. Uzakora ibindi bizamini ngo azamuke no mu yandi mashuri. None kuba yambwiye ngo yatsinze, ngo ubwo bishatse kuvuga iki? Think say they white. Ntajya kushima ngo singishyuye biriya bintu minerval, ngo ubwo yatsinze. None ziriya 10 ku 10 ni ryiki? Ngo ni imyitozo. Ego kumaraje, nari nzi ko ubwo byarangiye, ngo ubwo Dorosera ngo ubwo yageze muri za kaminuza, ubwo yavuze ngo yatsinze, ngo nari ntangiye kuyishima ndi guserebura. Oh. Ubwo nyine ejo bundi ngiye gutanga minerval, nyine yarageze mu kwa gatandatu, ubwo numvaga ngo ubwo yatsinze ngo byahise yaseka ivivura nyine. Babaye urabeho basi none se.